Kandi inyama y'umuntu buriya iba inameze fresh, sinzi ukuntu mujya muyibona. Turamuzenguruka. Hey! Aratubara, yarokotse. Hey, ugiramo ubwoba. Afata ikintu hano kambere kavayo, afata igiti, rimwe, kabiri, tundi turareba, tugiramo kamwe, arazibukiye, arakwepa, amushyira hasi. Udusimba dufite ibibaraga mu nceri, kandi kavayo bwinshi. Arakareba, ntambwe irya sima wambwa we, mvaho! Ntambwe irya karoti, nta kaboyi irya karoti, mvaho! Depoza hakurya, mvaho! Tundi tuvayo. Ah. Hano kava yaragakurura, arakazunguza mufezare n'agakandi, kubitisha kandi kubitisha akagenzi ke n'akandi, depoza hano. Ntambwe irya sima, ubundi bukwirwa imishwaro. Ntambwe irya sima, ntaho byabaye, nta naho byavugwa. Gusa yarababaye, babasenyeye. Dore abari bafite utuvumo babagamo, dore ngo baratangira kujya gutura mu mashyamba ahari imbeho, ntacyo kurya, babatwikiye amazu. Ah. Nakubwiye, umukire ntabwo wamufata ku nda. Arabona utuye hejuru y'ubutunzi, ntuzi icyo bumaze. Mbega ni nko kubona yaguhaye umugati uri kuwuki, umwana bari gukinisha umugati yanze kuwurya, abantu inzara iri kubica. Dore ubwana imbere iratangira kubwica. Mwana wa turazira iki koko? Ntabwo bazi ko bazira ibuye ry'agaciro, ikigirwamana kaze parici. Kuki watumye ibi biba? Nakubwiye, ntukajya uvuga ngo bari abantu ninjiji basenga ibigirwamana.